ibice wakunze nakunze ibintu ni bice nyine eh ibintu biri ko birimanze umbwire nyine ibintu biri ko biri ni bice bya bintu abagabo bagira eh nibyo wakunze eh ibindi bintu wacu byo bya abagabo bagira amapantaro n'amakabutura n'amashati n'ibice ngo iki njye njye ntwari gare muri comedy nkaheka abagabo nababije ukazangura ashaka kuzakora numvaga nazakora clip y'indirimbo mpetse abana banje ku igare sunzi no kunyonga eh uzi no kunyonga bya tatari kabimbiretse maze kubyara umwana wa mbere rero maze kubyara umwana wa kabiri nabonye bafite ubumuga bw'uru bavuze bafite ubumuga bw'uru nari ndabyibuka niba nikore dukina bwa mbere twanakoresheje telefone umwe abwira undi ati niko kuki twavutse dusa n'abazungu umwe niko abazungu aravuga ati karageze kure kare trendinze cyane abantu benshi baraga postinze ku ma Instagram ahantu hose umwe aramusubiza ati niko ni Nikita ni Nicole. Ni Nicole. Nicole. Hano hari umuntu ugiye kukuganiriza. Ubu tuvugana ndi mu kiganiro. Nakwibwira. All right. Nyotse n'ibisanzwe aracyari umuhungu wanyu AB Godwin cyangwa abantu maze kubimenyera cyane yuko ngera ahantu hakurya no hakuno kugira ngo niganire n'abantu bameze bate byagenze gute uyu munsi rero nafashe umwanzuro nigira ahantu bita Irurindo si Rurindo yego ni Rurindo ahantu bita Irurindo nza kwiganirira n'umumere umwe ubungu bahari abantu batangiye kumubona bakabona ni umukobwa bari kubona batereta bari kubona batereta rwose ndashaka kunyicira isoko ngo baretse bakaza gutereta ok none sinongera kukuvuga ngiye kureka wivuge ndebe kuri bo bisimbuke ngahe ibwira abantu ntabwo nabisimbuke eke amazina yanjye mama na papa banyise ni wa Maria Olive amazina niswe no kuba narabonye umugisha wo kubyara ni mama Nicole kuko umwana wanjye mukuru yitwa Nicole abenshi wenda bamaramuzi ni wa mwana ukina ari umupolisi w'umuzungu naniho hari n'undi umukurikira witwa Nikita ubwo nyine mfite abana babiri bose n'abakobwa bose n'abakobwa rero mfite abana babiri n'umugabo umwe ahantu wigeze ubona umugore ufite abagabo babiri se oya ntabwo ndaho ariko siko kibyo bitabo Sasa bagabo bafite abagore babiri batatu bangahe ariko ntiturabona umugore ufite abagabo babiri nge nzace nk'agahigo nshaka umugabo wa kabiri ariko wa mugani wanaca agahigo naba nciye agahigo tu eh wanaca agahigo ikibazo nuko batakemera nyine ko abagabo bose mbatunga eh nako abantu ndese wabyanga eh suka aba bagabo ntago bazako nshoranara abagore suko batarwana abagore uko batarwana biterwa ariko n'uko umugabo eh oya barabyumvikana wabagabo banje bakabyumvikana bakicara rwose bakabigana ariko aho gatuma rero nkubwire mu vandimwe urumva ariko nanone ni ku badamu bitabaho ariko ku bakobwa bibaho eh ku bakobwa bo mukobwa bagira abasheri benshi rwose aba bafite nyako buriya ntago umukobwa murenganya ntago abazizera n'irizamungu ushobora kwizirika ku ntumwe wowe wowe w'umudamu ubuze gute ku umugabo we azakwerera umugabo se umugabo wanje tubana ko tuba tubana se hari ibirenze tuba tubana bisaba kubwa muburegana bo basigaye babana n'abasore n'abasore yari ariko umusore bwo ntiwamwizera umusore murakundana mugakundana ejo ukabona save the date yaje wakoze ubukwe oya ntago nakoze ubukwe aha nyaragiye ninjoro noneho eh nta kibazo ndi kujya nkumvisha yuko n'umuhungu ubana n'umukobwa bikumva ibyababaho ni nk'ibyababaho namwe nanone ntibyabura kubona kuri baba ndi bakoze ubwo ku ngubu ko ntacyo bukivuze eh muri iyi minsi ubona ko ibintu byabaye ubu ngubu abantu bose basigaye ari kimwe bitagende ngo ku mahame runaka ngo ubukwe none ubukwe bwabuze umugabo guca umugore inyuma oya reka ibyo se ibyo ntabwo byatuma umuntu adaca umuntu inyuma n'utarakoze ubukwe ashobora kudaca umugabo inyuma uwabukoze akaba yamuca inyuma guca umuntu inyuma ni ibintu biba mu bantu ntabwo bisaba ngo kuba yarakoze ubukwe cyangwa atarabukoze kuki se utabukoze njyewe nakunze ibintu ndigendera nabonaga ntabivamo ibintu biri ukubiri uwakunze ibi eh biri ukubiri hari biki ni biki uwakunze ibi
ngo ni ibi turamenya ari ibiki wakunze. Nakunze ibintu. Ni ibiki? Eh, ibintu biro kubira imanzu mbwire nyine ibintu biro kubira ni ibiki? Bya bintu abagabo bagira. Eh, nibyo wakunze. Ibindi bintu wacu bagira amapantaro n'amakabutura n'amashati n'ibindi. Ibindi bamwe ipantaro no mu chikopa. Ndakoye. Ubwo je rutumuzanya ngo wikundiye amafaranga yarafite. Oya, nanga amafaranga ariyo narebyeho. Uva ngubwira hantu ntemeranya nawe. Ibyo ibyo ngivyo ibyo bintu vuze. Na no utagiye no gushaka nta utabisanga. Nta utabisanga. Ntago ariko wabihorana. Kuruva sibyo nk'ubu nje ndarana nabyo buri joro. Ntago ari kimwe n'umukobwa wa ubwo se umukobwa yananirwa kugera ari wabo yajya kwicara. Ugeze wicara ngo ushaka aho biraranura habura. Oya. Njyewe ntago nigeze nshaka aho birana ngo mpabure. Uzi ikintu gishoboka. Uzi ko ndashatse nkire n'isugi. Yewe kamana sugi we. Uzi ko ngo ikintu gishoboka. Ngo ataza hano ngo abivuge. Ngo ngwire ikintu gishoboka kibaho. Ubundi umukobwa. Ntago ya bira bintu ntibijya ntiyabibura. Ahubwo umuhungu niwe ubibura. Yego se. Oyo bizikundusha hari ikintu kimwe nzi urumva hari ukuntu umuntu ashobora kugwira umuntu wende ikintu ari nko kuri akakigira blag ushobora kumva ndi kuvuga gucyo umuntu akira umukobwa ashobora kuba bitari bimworoheye ariko burya umukobwa ugira umunwa akavuga ibintu ntago hari gya batabikora ugasanga wa wundi ucecetse uvuga bajya nko kuko niko bimeze uri no mukinyi wa filme kandi ndo mukinyi wa comedy nshobora no sakpinga hano iyi nyina comedy ni comedy ngenda se kubeje bundi hari umuntu narindi kubwira rwose ndumva mushaka nyine no umuntu numvaga nshaka ho service ariko ubona ka ari mu rwego rwo hejuru nyine kumugeraho bingoye ndamukire nti ni yari gitsina gabo ndamukire nti numva mushaka cyane mushaka cyane ntabwo namushaka gabo namushakaga cyane none ndandikira ndamubwira urumva ko ndukumva nshaka ko tuvugana ariko turi kumwe twabonanye nzabigenza nti arangije arambwira ati yewe ati muri iyi minsi kubona kanya biragoye ati mba ndi busy ntekereza ko ari busy ku manywa ndamubwiye nti wenda niyo waba utaboneka ku manywa ukazaboneka nijoro nkaza yego niko mubwiye oya mwaza nkakuraza ariko natebyaga nashyizeho utuntu duseka nahise ambwira ati mana we ati nzagushakira akanya nko mu cyumweru gitaha ati turebe ntako yumvishe ko yahise akubonera umwanya nawe urawumubone ariko kandi na nubwo yemeye nijoro nyine ndagira umwereka ko niyo yaba ari nijoro umushaka none iyo udashyira utwo tuntu duseka yari guhita akubonera umwanya mana muri iryo yari guhita agira ngo ni ibintu bya nyabyo yari guhita akubonera umwanya wihuse sibyo ndagira ngo umbwire ukuntu wowe wagiye muri sinema ukajyanamo n'abana. Ukuntu nagiye muri sinema nkajyanamo n'abana ndi umukobwa nari mfite impano najyaga nkunda kuvuga imivugo nkaririmba nkandika amakinamico ariko ibintu cyo kuririmba ntabwo nabihaga umurongo cyane kuko numvaga mfite ijwi nk'igikijwangajwanga mfite ijwi rwose ahubwo mba numva rimwe nzabigerageza nkaririmba indirimbo ririmba twumve ukuntu byajyana n'ibyo bijya naririmba iyihe ndirimbo koko mana basi n'uyibura ururirimbo rw'ubonye Gugambanye bahunge. Uzi ko nibukaga ko iyo ndirimbo ibaho. Intera gupfusha imbyeyi. Oya. Ibaze ko nayo. Nese ko mvuta aririmba nabi. Kandi ariko kacaka karirimba. Karirimba kari romantike. Kacaka karirimba kari romantike ndirimba. Wenda naririmba hakimana. Nta kibazo. Yamaraso. Yamenetse. Yankuyeho. Urubanza narabo endaririmba uwo ni Yesu na wamuwanje umiriza wa musozi we nkwibwirire ko nashinze ibendera ry'urwibutso nzogaruka nje kukubwira ko sinumva usanga uri n'umuhanzi urimo urabeshya abantu ngo watinya kuririmba ngo arimba ntabwo nibuka ibikurikira ntabwo ndirimba neza mba numva mfite ikijwi kibi ariko mba numva cyangwa nturirimba neza uririmba neza cyane yego se ukuri cyane ubise ufite neza neza ndirimba neza cyane unaririmba neza oya baza kujya muri comment batubwire niba wumva nzi kuririmba njyewe dushete amafaranga dushete amafaranga dushete aho yabashobora kubona twashese amafaranga ugasanga bamvuyemo ariko reka nkubwire ndabiteganya ndabitegura mba numva rimwe nzakora akaririmbo njye n'abakobwa banjye wa batatu njya gupanga gukora comedy ntwaye igare numvaga nzakora indirimbo nkazayigaragaramo mpetse abana banjye ku igare
ngwiki njya njya ntwari gare muri comedy nkaheka abagabo nababiri ukazangura sha kuzakora numvaga nazakora clip y'indirimbo mpetse abana banje ku igare so nzi no kunyonga eh uzi no kunyonga bya hatari bose pe eh watangiye kunyonga igare ryari natangiye kunyuka naryize mu kwezi nk'uko mu kwa kabiri kuyu mwaka eh ngize ejo bundi ejo bundi naneho ngize ngo waryize cyero utarashaka gatukirukuntu nyine na ninjiye mu bintu byo gukina comedy n'iki n'iki nibyo nanyiri gusobanura n'iki n'iki eh ese n'iki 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 ubwo nyine ndi gusobanura ibya comedy ubwo njya mu bindi ibyo nagiye mu bwo n'iki n'iki ariko ani kuvuga ikintu kera najyaga mvuga imivugo nka himba makinamico hari abantu bajyaga bakina makinamico ngiye nahimbye naneho kubera ko ndi umukobwa nari mpfubyi mama tutabana papa ntawe mbayeho mu buzima bukakaye bugoye nta muntu nari mfite wo kunsapotinga ngo nshyigikire yaba mu buryo bw'amafaranga yaba mu buryo bw'ibitekerezo kumfasha mbese nasaga nkaho ibintu byanjye mbura ukuntu mbizamura noneho nabona bingoye nkavuga isumba igenze gute ibyo rero na ngo byo byaga ngo ko abantu bangavuga imivugo narayivugaga noneho bigezaho birangira nyine mbuze ikintu bigenza nyamara gushaka umugabo rero nabwo naraje ubwo byo kuvuga imivugo nabyo mba mbihagaritse kuko hari igihe uyu baye umubyeyi cyangwa iyo ugiye mu kindi cyicaro ari igihe ibyo wakoraga rimwe na rimwe usa nk'ubipowesheje narangije nafashe umwanzuro ndavuga ne kame mbiretse maze kubyara umwana wa mbere rero maze kubyara umwana wa kabiri nabonye bafite ubumuga bw'uruhu bavuze bafite ubumuga bw'uruhu eh ndagira ngo nibutse abantu yuko uri wa mubyeyi ufite abana babiri bafite ubumuga bw'uruhu aho bareta bakwibuka aho ngaho barahita banyibuka bajya bambona nabo bakababona nta kibazo bari bunyibuke noneho noneho umwana wanjye muto yamaze kumubyara natangiye kujya mu mashyirahamwe y'abantu bafite ubumuga bw'uruhu ntangira kumva nisanzuye byamanje kungora kubyakira noneho rimwe tujya ahantu mu munsi mukuru haza umunyamakuru nka gutya mwaje adukoresha ikiganiro amaze kudukoresha ikiganiro akajya abona ukuntu mvuga aravuga ati mama ndukuri ndi kubona afite umwana uburyo umuntu akubaza ugasubiza ari n'ubwa mbere wagira ngo ufite experience noneho abaza abana avuga ati muzi kuririmba ati akana gatoya agaha mikoro kararirimba agatoya ndangije ndavuga nti nagize igitekerezo cyo kuba nafungura YouTube channel kuko mu buzima busanzwe ndadoda nkazajya ndoda design nkaziho bakazambara nkazicishaho nkanarangiza nkashyiraho ibiganiro byo kuba nagaragaza ukuntu kubora byaye umwana ufite ubumuga yabo ubw'uruhu cyangwa ubundi bumuga muri rusange nta kintu bitwaye nta kintu bihungabanyije ku buzima bwa muntu ugomba kwiyakira ukiyakiruga ukakomera ukazahubasha gukomeza wa mwana wavutse akisanga sa kuriya ndetse n'abantu muri rusange bakakufatiraho urugero nk'ubu ngubu nta muntu ukigira ikibazo ngo hehe ngo mama nikora byaye umwana ufite ubumuga bw'uruhu babona ko nabirenze babona ko n'abana banjye ibyo bintu babirenze nta nicyo binantwaye rero nafunguye iyo cano mvuga inti nzajya nkora ibyo bintu byo kudoda mbimurikeho nindangiza nkore n'ibiganiro bajye babona ko abana banjye baho mu buzima busanzwe hari igihe najya gafata nk'utu video nkoresheje na telefone kubera nta kamera dufite bagiye kwahirira nk'udukwavu nkafata video nagiye kubafatira amanota ku ishuri nkafata video gutyo mbese unishimanye n'abana banjye bakabona ko abana nabo ari abana basanzwe kandi bafite ubwenge yego ubwo rero bigezemo hagati naje gutekereza ko kera najyaga nandika amakinamico nkaba narabonaga ibyo bintu mbizi uwashaka ikintu kitagoye burya filime ni ikintu kigali hari filime nandi gutegura muri iyi minsi ariko ubona ko ingoye kuyikora ndi kubigenzamo gakeya ariko komediyo nta birenze komediyo urategura ugakina ntabwo bisaba kweditinga bya danje n'iki n'iki n'imyandikire ihambaye ndavuga nti watangira kujya dukina utuntu twa komedi nkareba ko byazagenda neza nari ndabyibuka mba nikore dukina bwa mbere twanakoresheje telefone umwe abwira undi ati niko kuki twavutse dusa n'abazungu umwe niko abazungu aravuga ati karageze kure karatrendinze cyane abantu benshi baraga postinze ku ma Instagram ahantu hose umwe aramusubiza ati mama hingaga dutwite izuba rikajya mu nda rikatubabura we ako ga video karatrendinze karatrendinga kandi nagafatishije telefone numva mpawe motivation ndavuga nti bya bintu bishobora kuzagenda neza ndamutse mbikoze nkabishyiraho umutima kandi buriya si ugukora komedi gusa dusetsa abantu tuba dutangamo na message tukigisha n'abantu kuko usanga komedi zose mba nateguye ziba zirimo ibyigisho ziba zirimo message mba nshaka gutambutsamo nubwo dushyiramo ibintu byo gusetsa cyangwa gutebya cyangwa ukabona n'imyambarire na look iri funny rero nibwo navuze nti reka nshake ikintu cyaba kitaratrendinze mu Rwanda kuba hano hari umuntu w'umukomedi utwara igare w'igitsina gore
Ubu fasha umwanzuro wo kwiga igare. Eh, mfasha umwanzuro wo kwiga igare. Ndavuga interekano kige nzajya ndikoresha. None ikintu cyatumye iyo video itrendinga cyane ubwa mbere nkina ni igare. Nta nubwo n'akarimenye neza. Nakinye ndu umugeni. Nambaye agatimba nkwa igare. Watwaye igare uri umugeni? Utwaye n'umugabo wawe. Iyo video kuntu twayipanze umwana wanjye akina ari umupolisi mwiyo video. Noneho arangije agatangira imodoka mu kazi ke ko gutangira imodoka muhanda noneho agatangira imodoka narindi mu ngiye gusezerana ayaka ibyangombwa barabimuha asanga biruzuye ayaka ibindi asanga biruzuye arebye amapina ataye amapina arashaje ati imodoka ntago iri buve hano nicaye mu ngiye gusezerana mitamanurikiraho ndavuga intari kubu ntago ubona ko ngiye gusezerana koko ubu se nurukona ndagenda nije ahita tsubiza ngo none se muko mwana nanye ndi cyatsubiza ngo urasezerana ni imodokari ko ngiye ndi mu kazi kanjye ni ndavuze ko imodoka ntiva hano cyangwa umukobwa ushaka kubukorera muri gerezo ni gutya bambwira mita fata umwana barampamagara kuri telefone bango pastor agiye kugenda nkahita fata umwanzuro nkava mu modoka nkirukanka n'amaguru nagera imbere nkabona umuntu ahagaritse igare agiye kunyara nkahita ngenda nkarifata nkajyaho na gatimba nkarinyonga nagera imbere nkahura n'umugabo wanjye akambwira ngo pastor yagiye nkamagara pastor nkamubwira wari ugiye kubashyingiranya nkamubwira ni pastor watubure ko dusezeranyiza online ko ibintu byose bisigaye byarabaye online koko pastor abyemeye saga imeta nazibagiriwe mu modoka nuko ubwo umugabo akantonganya akavuga ati turabigenza gute koko ndamubwiye ntijya ku igare ngo uheka tujye kureba ya modoka turebe ko harimo impeta birangira tuje dusanga imodoka yagiye nuko umugabo arambenga ariko ako kavido kararebwe tekereza kuba twari dufite abasubscribe bari mu 300,000 ubu ngubu tumaze kugira nk'abasabi 111 na iyo video Nicole and Nikita nabakobwa banje n'ubundi ni abana banje nene ifungenye imyitira amazina yabo kuko numvaga nshaka kuzajya nshisha ubuzima bwawo bwa buri munsi none uzi ko iyo video imaze kugira 110,000 na urumva ko yararebwe iyo video ntwaye igare ndi umugeni mukanye ndavuze ngo ngiye kuvuga n'ikindi kintu kiri butuma abantu bakwibuka uyu muntu ni wa muntu waje ahetse nzovu mu gitenge je kwa yago Ndagiye nkivuga gutyo abantu barita bakwibuka. Barahita banyibuka rwose. Ndagira ngo umbwire. Wapanze gute gufata nzovu? Ako ufite ni imbaraga. Imbaraga ndazifite. Cyanzovu mba bora gifite ibiro byinshi. Mbira ukuntu wafashe umwanzuro ko mugiye guhereka nzovu ukamujyana mu kiganiro. Ubundi njya kugira iyo ide bwa mbere. Napanze ubundi hari ukuntu njya ntekereza nkatekereza komedi ndi bukore. Narangiza namara kuyitekereza nkavuga nti komedi nayigenza ne kugira ngo ibifitemo innovation itameze nk'iyabandi. Nashatse gukina komedi burana namuzanye mu kiganiro muhetse hari komedi twari twarakozemo muhetse. Noneho ahubwo ubwo naragiye kureba. Mwigeze kuba mwayikinaho muhetse. Twarakinye mbere ahubwo mbere yaho naje mu kiganiro naramuhetse. Icyo gihe nakinye nshaka guca umugabo wanjye inyuma. Hari ukuntu ubujye ubona umuntu yaciye umugabo inyuma, umugabo yamufata ukabona umugabo yaragiye gucana nawe inyuma amusesetse munsi y'igitanda hari uwo bamushyira mu mufuka hari uwo bamugira intebe bakamugiraho neza bakamwicaraho ndaje ndavuga iri ngiye kuzashaka umuntu mpeka njyewe naratekereje muri icyo bigo cy'u Rwanda ntekereza ko nzovu yarasanzwe nkiniraho utuntu duke yari afite utuvido yankiniye ndavuga indi nzovu niwe mugabo asanzwe uri umugabo bigaragara ko ari umugabo nabasha no guheka kuko ari mugufi ya mukuntu nuko ubwo ndangije ndabipanga ndabamagana mbwiye musanzwe rwose mfite video nshaka kuzaza ukankorera ya komedi nkuko twe dusanzwe tubikora nese nzovu ko nyarumva ngo kumubona biragoye kumubona biragoye nzovu ngo nta telefone apfa gutunga njyewe nagiriwe umugisha waramuhamagaye icamo naramuhamagaye icamo turavugana kandi ubwo iyo mubuze mba mfitewe naho umuntu ushobora kumushakaho kamunkamutumaho kandi buriya nzovu iyo twahanye gahunda arayubahiriza kuko nta kibazo n'umwana mwiza nta kibazo twari twagirana noneho ubwo ngubwo arangije araza ahageze nanze no kubimubwira kuri telefone ndavuga ndataza kwanga kuza ahageze ndamubwira nshaka ko dukina n'iyi video nayo mfite umugabo rero w'umusirikare uba hanze ariko nkaba ndi umugore nyine wigirira ubushyuhe noneho ndangije mbwira hari umugabo duturanye wajya guza gukwakwanyaho noneho namutegereje namubuze mpamagara rero nzovu araza duhurira hepfo ahantu nari nje kumufatira ngarutse mu rugo nsanga n'uwo mugabo duturanye yaje ndababwira nti rero mpita mbwira abana nti mugende mujye gusura abantu aba bagabo rwose tuvugane abagabo turavugana ndavuga mwese nani bakeneye none mwese muraje n'ubundi mwese ntimurancika tugende mu nzu baravuga bati turanindura abanza duterera igicere turebura amanza ati mwese muze tujyanirane tukinjira mu nzu umugabo baraje wanjye w'umusirikare yego umwe wari wabaguba hanze eh wabaguha aba hanze nibaza kuri ndabigenza ndavuga ntaranyica ndangije uwo mugabo mukuru wundi wari uhari muremure mpita mwambika ikanzu ndamupfuka neza yitwara nk'umugore ndangije uri yaravuga ati ngo bera ko ngenda agahimeze nka akana n'ubundi mpeka
ndamuheka ndamutwikira bari mu bandi bagabo babaje kumporera akazi nuko ubwo ndangije ndamuheka maze kumuheka ndasohoka hanze umugabo turavugana ravuga ati ko ni nakomanze cyane ndavuga umwana ararwaye ati sumujyanye mujyanye kwa muganga niki niki nuko ubwo birangira wa mugabo ayorosoye umwana nandi kumubwira ntararwaye ntago byemera kumworosora abona ni ikigabo ahita avuga ati n'uyu nguyu wambaye kanza ashobora kuba ari ikigabo cyambize ye kanza akabirukankana nzova kamuca mu maguru akamucika nuko bibeka rangira icyo ariko urumva igitekerezo cyo kumuheka cyaturutsaho nuko nashakaga kujya kwa yago muhetse kugira ngo abantu ariko mwari mufitanye ikiganiro na nzovu kwa yago Yago twaravuyago karaka ka foto naraga nakoherereje abantu bavuga inaka gafoto nshaka mu gapostinga mpetse ya umetse nzovu noneho yagaravuga ati mana ati nshaka ikiganiro cyawe na nzovu njayo rero ubwo yago yari yaduhera ndevu namwe ndajyana nayo na nzovu ndavuga ni rundi byose kimwe kangende muhetse nuri twakinye comedy muhetse nuko wamujyana nuko ndamujyana abantu bubari he abantu bo bani mu rugo bari mu rugo ese bariga ibariga umukuru agiye mu gatatu primaire afite imyaka 7 umutoya umutoya afite imyaka 4 agiye muri gardienne ya kabiri se barakiri nabana cyane nabana pe nabana ariko ububona bafungutse mu mutwe koko abantu kuburyo ngera mu rugo kuburyo ngera mu rugo abantu bakanganiriza bakambaza nk'ibintu ubu ngubu ubutahanuza nchatse nazabaguha mukikoranira ikiganiro wazabwira ngo bakuze na baravuga fresh kuburyo rwose icyubajije ari cyo bagusubiza n'ubu ngubu nchatse nabahamagara kuri telefone kumva ko batakuvugisha bahamagare kanze bahamagare Baraganira neza cyane rwose. Baraganira neza cyane. Njewe bibiliya rero ntago najyaga nita kureba ngo ndebe ingano yabo. Ntago nzi ko ari abana gutyo. Nari narikizemo ko ari bakuru. Si nabana. Numvaga ko nk'umuto yafite nk'imyaka 9. Nabana nuko bashabutse. Wagira umugisha. Nagira umugisha wo kubyara. Ubu bashoye muri sinema rwose. Bazakura ari abakinnyi. Bazakura ari abakinnyi bafite ubona ko bamaze kugira experience. None se byibuze ubu ngubu ubona yuko bamaze kwisanzura mu bantu nta kibazo nta kibazo baba bafite kujya nyine abantu nta kibazo babatera. Nta kibazo babatera abana bange bagera ahantu bakavuga bati ego komana runaka runaka yavuze ati njya nkubona nk'ejo bundi twagiye Musanze abamotari baragarara ati biti nikore nikita. Hallo. Umva. Ubu tuvugana ndi mu kiganiro nshaka kumpa Nicole na Nikita kuri telefone. Ibindi uraza kubimbwira wanshakiraga. Hallo? Nico? Ni Nikita ni Nicole? Ni Nicole? Nicole? Hano hari umuntu ugiye kukuganiriza. Ubu tuvugana ndi mu kiganiro. Nakwibwira. Banyita Olivier Nico. Amakuru. None se Nico. Uri gukora iki mu rugo kutatembereye? Uri gukora iki mu rugo kutatembereye? Uri yicariye. Gusa. Nesko mama ba yagusize. Ko mama ba yagusize? Ntabwo ndi. Nese kugita ntabwo bamushaka wenyine. Abantu bamushaka wenyine. Arara kuvemo. Baba mushaka wenyine. Namenye naho nagiye. Aba yagiye mu kazi ariko. Ari hano nyine none se uvuze abantu bamutwaye ubu susanze nagiye nko kumugurisha Nico nk'ubu usanze mama nagiye kumugurisha utazi ahantu yagiye wamenya gute se wamenya gute Wamenya gute ko ari njye wamujyanye? Nico? Wamenya gute ko ari njye watwaye mama? Wabimenya nyine ko ari njye watwaye mama wabimenya gute? Ikwitereza n'isura yawe. Yampaye inka.
Wande bagahita umenya uko ari njyewe wamujyanye kubera ukuntu umvise mvuga. Ako DC. Sawa rero Imana ikurindura koze. Mwena Nikita. Nikita ari he? Ari hano. Ngaho mumpe. Sawa mumpaye. Sawa. Niki. Nese ko twaburanye. Niki. Ko twaburanye kandi wari inshuti yanjye. Wako nabuze. Warabuze. Ubwo ukuntu ngukumbuye? Ubwo ukumbuye? Mu kiganiro. Kamaye. Nzakubona mu kiganiro. Okay, nzaza ngusure sibyo? Urakoze. Wow, my. Nikita. Bazi kuganira. Shushu. I love you. Na homkanya nashe. Mbwirire na Nicole, I love you. I love you too. Ngao mu maka bizu. Mwe. Urumva ko muri kumwe. Barashimishije byata. Ngiye ndashaka kuzabampe twiganire n'ubonye no utanahari. Nzaba guha rwose n'ubabipanze wazi naho wambwira nkabazana n'ikigari kigari. Nta kibazo gishoboka cyose. Gishoboka cyose tuzakurikira ariko ngiye nganire. Eh, bazi kuganira cyane. Yi umva siko baba bafite telefone. Umukuru ni Nicole uriya mwavuganye mbere. Urumva ko ikintu mubajije yagerageza kugusubiza atagiyande wowe. Nuriya mutoya we rero hari igihe avuga ibintu nkabona imyaka yitanga. Uko bana vanga muri tuntu kutu blog uko. Umva ngo mumujyanye na ngo no ngo ijwi ryanjye risa n'isura ya nganyumvira umwana ubutekereje ako kantu kandi urumva abana banjye n'abana bo mu cyaro baba bibereye mu rugo nta handi hantu bahurira n'abandi bantu ngo wenda bajya gukora akajagari n'iki n'iki ntabwo ari abana mbese ububona bahurana n'akajagari ari nk'abana rero baba bari bafite ahantu bajya kenshi bahura n'abantu kenshi cyane bahita bacana ku maso wowe wakuriye inaha njye nakuriye inaha ngaho ubwo inaha ngaho ahubwo inyuma iri hantu mu cyaro n'ese ubusirimu bukure kuma nuri umusirimu cyane ubona ndu umusirimu se ngaho inyumvi none n'abana bawe n'imiganire ahubwo ubanza ari impano mufite yego isi ubona njye buri ukuntu njye nteye ndi sociable cyane niyo ngiye mu modoka nteze kwasteri cyangwa taxi nkagenda nicara nyo umuntu akagira imana nkafungura umunwa nkamuganiriza ugira akavuyo iya nkamuganiriza yewe tugera ahantu turajya atabishaka ko tugerayo tukajya ambwira ati wa mpaye nimero yawe basi nkayisigarana tukaza tuvugana urumva kubera baba bona uri umukobwa abona ndi umukobwa hari abantu ushobora kugira ngo ndi n'umukobwa nakubonye uri gukatwa na big nkajya bumva big none uri umukobwa mukuye kuko ntago nari nakumenye nduko urumva abana bamaze gukura ntago mpetse umwana kandi mfite taye ntoya ntabwo rero wapfa kubona ntabwo ugira ikibazo cy'abantu bagutereta bazi kuri umukobwa oya ntabwo abantu wenda bashobora tureke wenda naha barakuzi nk'ibigeze i Kigali abantu wenda bashobora gushaka kuntereta ariko burya batereta umuntu bitewe nawe n'ukuntu ateye umuntu ashobora kumbwira ati ndumva umuntu se yakubwira ati ndumva ashaka gutereta oya araza akagutereta biko arabikubaza se arabikubaza wera tubare umushobora guhura n'umuntu akakuvugisha akubwira ati wenda nagukunze mpa nimero ya telefone ushobora kurumva ntabwo umuntu yaka nimero ya telefone nyumwime ndayimuha nkazamusobanura ko ndi umumama n'abamama barabatereta ariko cyane cyane abakobwa bagomba mbona abamama aribo bari guteretwa cyane muri iyi minsi nkamusobanura njye ndi umumama kandi ibyo gutereta na simbi ushobora kuba bikuvuna muri iyi minsi kuvunika kubera iki ubanza utorohewe rwose urimo uravunika cyane oya ntabwo bimvuna nzi kubihandoringa nzi kubihandoringa neza cyane kandi mu bwenge ntakatiye umuntu bya bindi kumana tuka umuntu n'inshi n'iki umuntu tukavugana bisanzwe twaba inshuti nta birenze ngira n'ikintu umusubiza cyane cyane ko muri iyi minsi nkeneye abafanizi bankurikirana kandi urumva ko batagutereta nanone ariko batantereta gutereta no kubona abafana biratandukanye umuntu arabona rwose arakwandikiye ati rwose mama ndagukunda ibintu mukora binkora ku mutima ukabona yindi uburyo ari gukunda mu butangiye no kurengera ahako bise se bitangira buhoro buhoro urumva ndamubwira nti tukuba mudukunda ni ibintu nanjye mpa gaciro ni ibintu numva nkunze cyane binkora ku mutima ukigira impuguke umukwepa ntabwo urumva ashobora gushaka kurengera subwo yarengera ati nta mara ko wapfa kurengera gahoro gahoro aza kubwira ko wapfa kurengera uzi umuntu ugukunda uzi ubwenge ntagaza ngo ahite ahubuka agire gusa ahita avuga ati ndagukunda kandi kuvuga ati ndagukunda nta n'ikibazo barabimbwira barambwira utuntu meze njye akenshi cyane
ntago nkunda kubona umwanya nk'ubu sureba nk'ubu mujenda ninde mu kazi yego twabibona ndo narimfite abantu ndi kudodera n'ubu ngubu mvuye mu rugo gukaraba mitangaruka njye gukorera umuntu wari uhahagaze ntago mbona kanya umuntu ashobora no kunyandikira ari na modeli ari kunsaba wenda ari umukiriya wanjye undodeshaho nkabura umwanya wo kumwereza modeli ushobora kunyandikira inshuro nyinshi ntago nkunda kuba kuri telefone nkabura umwanya wo kwita kuwo muntu niba unyandikiye hayi ndabakunda murakoze cyane nta bintu njye ubundi umuntu ajya deeply cyane nawe wagiye deeply cyane ariko nanone kano kabino ukora by'amafilme n'ibiki bisaba guhora kuri telefone guhora kuri telefone gute njyewe ahubwo ubundi mba mbona bizancanga kubifatanya no kudoda gusheringa ndasheringa namara gusheringa nkita mfunga data kugira ngo abaranyandikira nza kuza kubasubiza nabonye umwanya ndasheringa namara gusheringa nkita mfunga data oya je vugisha ukuri njyewe wayidoze da ne abana banje ndaza kuza kubakwereka njya mbambika ama design njyewe nahimbye ndaza kubakwereka neza cyane nimara kubakwereka ko turi ya mama akudeshapo njyewe nzikudoda ku buryo mbona ahubwo byari impano yanjye ku buryo nk'aka gakanzu ntahantu nakabonye naragahimbye ututuntu nuteraho ndakadoda wendo dutaje twanasanzwe ntubona hejo bundi harano twagiye nabambitse ibisarubeti bidoze mu matisi bifite amatisi yo hasi atandukanye niyo hejuru hasi ari bigari cyane nafishyizeho ikibande nk'icyo yapantaro wambaye abantu baravuga ati abana bambaye neza koko twe twagiye Kigali ikibande ikibande yigifunza ahari hanini urumva ku buryo ushobora kuvuga uti abana bambaye neza ndumuretse wenda nkwereke hari ukuntu nyine nk'umuntu akora nk'ikintu yamara gukora ikintu kazabona ko cyari impano nge rero mfite impano yo kudoda nkagira impano yo gukina comedy uretse ko numva nshaka kuzagira wenda nkabyagura reba nka gutya bambaye aba nibo yabo nibo abakobwa banjye nonese ikibazo nk'ubu ngubu mfite nkiriya kanzu wakoresheje utwara igare muri kariya kavido niwe wayidodeye warayikodesheje byagenze gute ariya na no muntu wayintije narayikodesheje make ya kubera ko yari ikanze ubona yabaye demode numva nshaka kuzigira numva nshaka ko kumuha make ya kuburyo nafashwe muri iyo igare nakajya we Grace ntizake kuburyo ahubwo ntacyo byatwara kuko itagikenerwa cyane ariko mba numva mfite gahunda n'umuntu wakoze ubukora yibika oya n'umuntu ukodesha imyenda nyine ufite imyenda yataye pose no mba numva mfite gahunda yo kuzagenda nkagura itise nk'idodera ikanzu nzajya mpora nkoresha bihoraho nkazajya njya no guhaha mu isoko nyambaye ndi gukina tugiye gusubira I Kigali ndagira ngo dusubire hakiri kare ariko njye ikintu nkwifurije ni ugutera imbere nta kindi urakoze cyane nanjye nicyo nifuza buri nabonye cyo ufite impano aba ariyo gukina yo kudoda yo naya manitse abavuga abantu bajye bakugana rwose bazi ubadodere rwose n'ubireba yikanzu ntari kuyireba bayireba migaragaze neza bazadodeshe baze n'abadodere no vuga ngo abantu bose batubona bakabona barishimye rwose nyaboneka bajye kuri YouTube bajye kureba Nicole and Nikita urumva bakande ka subscribe barebe ibihangano byacu turebe ko twajya tugaruza iyo twatanze tununguke kuko biriya bintu biragoye biravunana ndabizi biravunana cyane noneho biriya bintu byo gukina byo urakoresha abandi bantu babazi ngo ubona ibifaranga byinshi abari kukubwira ati byo nyine ishuranyishyura n'iki n'iki biratuvuna ariko nyaboneka mugende mutagenda mudakoze subscribe kuri Nicole bajye banabirikurikirana barebe usohora video ryari ubundi ntago mperuka maze nk'ukwezi nta prodinga ntago mperuka kwa prodinga ariko ubundi nsohora video kwa gatatu no kwa gatandatu wende ku gatandatu ntaya prodinze nya prodinga ku cyumweru uretse ko ndi kumva ubu ngubu ninangira gukora nzajya nsohora gatatu mu cyumweru iminsi nzayibamenyera wabaziye umva rwose tu ndumva nshaka gukora nivuye inyuma nkareba ko nzamura stand y'aba subscribe nkabona ko iyo filime ndi gukotegura nayisohora byibura hari aho ngejeje okay ngaho reka ngushimire nge nzagaruka hano nje ngo twongere tunaganire ariko ahanini nshaka bari aba baby nzabakuzanira rwose muzaze mwatuvugishije sawa murakoze namwe